Yesu ashimwe, amahoro y'Imana abane namwe mwe dukurikirana buri munsi kuri Mwenere Kabo TV. Nkomeje kubashimira mbifuza amahoro y'Imana, umugisha w'Imana ukomeye uze kuri mwebwe, inkunga yanyu ko mugenda mutushyigikira buri munsi. Imana ibaha umugisha. Uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'Imana, dusangiramo ijambo ry'Imana, tugiriramo ibihe byiza. Ndakwibutsa gukanda subscribe no gukora like ndetse na share kugira ngo tujye tubana, dutere n'inkunga mu murimo w'Imana. Ndagusabye nkwinginze kugira ngo udushigikire, dutange dusenga Imana nk'ibisanzwe. Imana mu izina rya Yesu turagushimiye kuri Imana y'amahoro, uri Imana idahemuka. Duhaye ikaze umuntu wese dukurikirana, kandi umuntu wese ugize uyu mwete wo kumva ijambo ryawe umuhereza umugisha. Ineza y'Imana ibe kuri we mu izina rya Yesu, amen. Dusome ijambo ry'Imana Yeremiya igice cya mbere, turasoma umurongo wa 11 tugere ku murongo wa 12. Yeremiya igice cya mbere umurongo wa mbere kugera kwa 12, 11 na 12. Ndasubiramo, ni Yeremiya igice ni icya mbere umurongo wa mbere. Turasimba dusome 11 na 12. Haravuga ngo amagambo ya Yeremiya mwene Hirukiya wo mu batambyi bahoze mu Anatoti mu gihugu cya Benjamini. 11 haravuga ngo ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, Yeremiya we uruzi iki? Maze ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi. 12 maze Uwiteka arambwira ati, waroye neza kuko ndinda ijambo ryanje kugira ngo ndisohoze. 13 ijambo ry'Uwiteka rinzaho ubwa kabiri riti, uruzi iki? Ndasubiza nti nduzi inkoni ibira itwerekejeho urugara. Inkono ibira itwerekejeho urugara iri ikasikasi. Amen. Iri jambo ry'Imana, Yeremiya uyu mwana yavutse ari umwana muto cyane, ariko avukira mu muryango w'abatambyi. Avuka ari umwana uvuka mu muryango w'abatambyi, avuka ahantu bita Anatoti. Akurira mu buntu bw'Imana, akura hari umugisha w'Imana umuriho, akura Imana imubona. Imibereho ya Yeremiya yabaye mu rusengero. Niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo mu nzu yawe ni heza ndahakunda. Mu nzu yawe ni heza ndakunda, ni heza. Tonyanga imigisha ni heza ndakunda, ni heza. Mu nzu yawe ni heza ndakunda, ni heza. Atonyanga imigisha ni heza ndakunda, ni heza. Mu nzu y'Imana ni heza, haba imigisha, haba ubuzima. Yeremiya akurira mu nzu y'Imana. Imana itangira kumwiyereka kubera umwana uvuka mu batambyi. Imana igenda imuzaho ivugana nawe. Yeremiya arimo aryamye, ari kurota, ari mu nzozi, abona ngo inkoni y'umurinzi. Imana ibaza Yeremiya ngo, Yeremiya we uruzi iki? Aravuga ngo nduzi inkoni y'umurinzi. Imana iramubwira ngo tarasi edo, uko wabonye iyo nkoni y'umurinzi, sifa kwa Mungu, uko niko ndinda ijambo ryanje kugira ngo risohoze icyo naritumye. Imana irinda ijambo yavuze ku muntu kugira ngo izarisohoze. Ijambo ry'Imana Imana yavuze ku muntu iraririnda.
nubwo umuntu yagira mu bihe bikomeye cyane abantu bakabona ko bitabaho, Imana iramurinda. ndagira ngo ubwire ngo ntabwo Imana irinze wowe, ahubwo Imana irinze icyo yakuvuzeho. Icyo Imana yavuze ku buzima bwawe n'icyo Imana ikurindiye. Imana ishimwe. Imirimo yawe Mana yose irahebuje, ibyo ukora byose Mana byose biratangaje. Imirimo yawe Mana yose irahebuje, ibyo ukora byose Mana byose birahebuje. Icyo kidutera Mana guhora tukuririmba, tuvuga ibitangaza imirimo wakoze. Iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe, bintera kugushima mu mirimo wakoze. Haleluya. Imirimo y'Imana iratangaje. Yeremiya iramubwira ngo uruzi iki? Aravuga ngo nduzi inkoni y'umurinzi. Iramubwira ngo uko wabonye iyo nkoni y'umurinzi niko ndinda ijambo ryanjye. Haleluya, haleluya. Niba hari icyo Imana yakubwiye, Imana ikirindishije ijambo. Hari inkoni y'umurinzi ikirindishije. Ubundi yaravuze ngo Imana irindisha ubuhiri. Ijambo ryayo Imana yivugiye, Imana irindisha ubuhiri. Ijambo Imana yavuze, Imana iraririnda. Ibihe bikaza, Imana ikaririnda. Imana icyo yavuze iragikurikirana. Ndagira ngo wizere Imana, wowe uri kundeba, wowe unyumva. Ijambo Imana yakubwiye uko byagenda kose, Imana rizirikana. Imana izirikana icyo yavuze yabwiye umuntu. Ijambo Imana yavuze irarikurikirana ibihe n'ibihe kugira ngo izarisohoze. Imana ibwira Yeremiya ngo Yeremiya, erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, n'ibyiza ntabwo ari ibibi. Mama, Imana izi ibyo yibwira izakugirira. Papa, hari ibyo Imana yibwira izakugirira. Hari ubuzima bundi Imana ifite. Imana izi ibyo yibwira kukugirira, n'ibyiza ntabwo ari ibibi. Nubwo iminsi yakubana mibi, ariko Imana ifite ibyo yibwira kukugirira. Mu mibereho y'Imana, mu buzima bwawe, abantu bagumanye n'Imana, Imana ifite ibintu byinshi yibwira izabagira. Yaravuze ngo Yeremiya, erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, n'ibyiza ntabwo ari ibibi, kugira ngo mbareme mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma. Imirimo y'amaboko yawe irahebuje, uri nkuru Mana, uri nkuru. Imirimo y'amaboko yawe irahebuje. Tala benema, tala sele elatoti kala before. Imana yabwiye Yeremiya ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye ibyo utamenya. Ndagira ngo ugire umwete wo gutabaza Imana, ugire umwete wo kwegera Imana. Mfite impamvu zo kuririmba, numva nuzuye amashimwe. Nukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma. Nukuri Uwiteka
yakoze umurimo no kuri umutima wanjye urabyemeza wera ni wowe hari impamvu igendera guca bugufi nkaririmba indirimbo zishimye wankomereje umutima ucitse intege umvise gusenga kw'ijwi ryanjye no kuri umutima wanjye urabyemeza wera. Imana irinda ijambo yavuze ku muntu. Tugiye gusenga Imana, ndagira ngo wizere Imana. Hari ibyo Imana yibwira kukubwira, hari ibyo Imana izi izakugirira. Ndagira ngo ubeshweho n'iri jambo rivuga ngo Imana izi ibyo yibwira izangirira. Hari ubuzima Imana ifite izagushiramo, hari ukundi kuntu Imana yabigenza ukagira amahoro, hari ukundi kuntu Imana yabigenza nawe ukubaka, hari uko Imana yakora shalabi nawe ukagira ubuzima, hari uko Imana nawe ugahabwa poromosiyo mu kazi. Nzi ibyo nibwira nzabagira. Imana ibwira Yeremiya ngo waroye neza, uko wabonye iyo nkoni niko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo nzarisoze. Turagushimiye ko ijambo ryawe uririnda kugira ngo uzarisohoze. Yaravuze ngo imvugo yiwe ni ihame, ibihamya birahari. Ubwo ari data wabivuze bizoshika, n'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye ntawe ushobora kugara. Imvugo y'Imana ni ihame, imvugo y'Imana ni ihame. Ijambo yavuze izaririnda. Nutega bisi ijambo Imana yavuze muzategana kugira ngo Imana iririnde. Ahantu waba uri hose umenye ko icyo Imana yavuze ku buzima bwawe ikirinda. Umugisha Imana yakwandikiye Imana izawuguha. Shalatela de force. Ineza Imana yavuze izakugeraho. Abana Imana yakubwiye uzababyara. Urugo Imana yavuze izaruguha. Komera. Amafaranga Imana yavuze izayaguha. Inzu Imana yavuze izayiguha. Agaciro Imana yavuze izakaguha. Niwizere Imana mu izina rya Yesu, amen. Nagira ngo wizere Imana kandi ugire Imana icyizere. Muri ibyo yaravuze ngo ubwo ari Yesu yavuze nta kitazasohora. Ijambo Imana yavuze kuri wowe iririndishije ijambo. Imana ibaha umugisha. Asante.